Nkuko mubizi tumaze kuri uyu mwanya hafi amezi abiri n'igice umutoza amaze ejo bundi azakinisha match yujuje amezi abiri dusa nkaho twese turi basha na team yacu y'abakinyi mubona ko yavuguruwe cyane akazamo n'abandi bakinyi twiyambaje bavuye hanze so ni team usha navuga team usha ukumvireho so muri amezi abiri areas cyane cyane twashizeho imbaraga cyane ni yo technical aspect kureba ko twubaka equipe iri hamwe equipe ifite ingufu ibyo rero bikaba ari ibintu navuga yuko mu gihe cy'amezi abiri ushobora ko wabigeraho biradufasha guhera mu kubaka team nuko abantu bagenda bamenyerana nashaka kubera ko turi mu nzira nziza ariko turacyafite ibyo twibaka mu gihe cy'amezi abiri abatoza uwafite umwaka muzima bacyafite akazi karekare cyane so generally rero nuko team ihagaze yako dushimira abafana tunabakangurira kandi komeza kutuba hafi mu buryo bose bushoboka bwabo bushoboka abatoza bose afite kontra y'umwaka buri mutoza ntago ari ushiraho defete ya ekipe gusa ekipe it's the management n'abariya bose ibizaba ku cyumweru ndimo abakoce barimo so ushobora gukora performance appraisal ugakora analyse ya performance nyuma y'umwaka ukavuga ati impamvu izi n'izi n'izi nubwo wenda atageze muri group stage cyangwa se hari ibikombe kimwe atabonye ngo mpagarise kontra yiwe ntabwo byaba ari byo so uruhererekanye ibintu by'ibibazo byose bigenda byiyongera ushyira byose hamwe ukaba wakwevariwa umutoza kontra y'umwaka umwe n'ibisobanuro yuko tutafite amaproje a long term dushobora gukomezana nawe ariko birafasha kuko nawe areba ko akora ibishoboka byose arebe ko tuzasigarana Jaber yaje kubona offer muri Algerie so arabidusaba so abidusabye turayimwemerera ni kimwe n'abandi bose bagiye barimo n'abandi seti harimo na Kedi so umuntu wese amahirwe yabone kujya hanze tuko turamufasilita pe kandi nta mana niza tubashyiriyeho tubafasilita n'uburyo twarangizanye nabo neza nta kintu kindi kuko umupira kenshi na kenshi hari igihe mwamwibaza investiment dukora ese ingana n'ibyo twinjiza kenshi n'ibyo tugomba kwinjiza tugize amahirwe Jaber akagenda akagira amahirwe bikagenda neza hari the whole family nyuma yiwe bimeze neza so icyo gihe rero n'ubundi natwe hari ibibazo tuba dukemuye cyane muri rwego rw'igihugu the same kuri Kedi the same kuri Vaniseti bose basa nkaho bamaze kubona ama equipe ariko twaboroheje ibishoboka byose turebe nk'abarumuna bacu b'abanyarwanda turebe ko izamerwa yakina akagaruka aza muri nationale aza afasha n'ubwo twebwe yaza agafasha umuryango we hariya kuko muzi ko abanyarwanda twese dufite amafamiye ari Algerie abantu benshi hari icyo twaba twungutse niyo exposure yo muri Algerie umunyarwanda so hari ibintu byinshi rero twe dushyira mu gaciro tukareba icyo twakora so nuko Jaber yagiye ariko twaramufashije cyane kuko agenda ape ni ekipe nkuru intego ni uko dukomba kuhora turi team uyoboye leading team gushimisha abafana bakagaruka bakuzura stade tukagerageza kuorganiza kuri stade ku buryo stade haba hari ahantu abantu bishimira gusohokera tukagerageza kureba ikintu cyitwa igikombe cyose twabona ko apel yagitwara izo ntego rero kuri zigereho ni bishaka kubaka ekipe iri focused ifite discipline iri determine ekipe ikina umupira mwiza ushimishije ekipe ifite infrastructure nk'ibyo tuba tugeza kubaka twubaka ifite na gahunda nyinshi cyane zo kuba twakubaka ni ekipe dushaka gufokasinga kuri akademi zacu nabyo turebe ko tuzubaka ko niho tuzavanamo impano zacu so ni ekipe tugomba kuba turi ekipe iyoboye turifuza yuko nk'uko apel ari imaze kera kumva muri rejo abantu bayireba bakayubaha bakayitinya aha ndumva tuhagaze neza aha dufite icyizere sinzi n'iby'imipira nyine ariko nawe biteguye nta munyenge dufite pe
turabizi ko tugiye guhura na ekipe ikomeye, ekipe yakoze investments, ekipe yabaye ya kabiri muri Egypte na ibare ekipe ibikomeye, ni ekipe organized, ni ekipe ifite means, nimba mwarebe delegation yabo, urebe staffing yabo, urebe detail yisoma delegation yabo ikwereka ekipe urwego rurimo rwa organization. Turabizi ko tugiye guhura na ekipe ikomeye, ariko tukagira impungenge cyane kurusha iwacu, ku mpamvu zitandukanye y'umuntu ari iwabo. Ni nk'uko natwe dufite icyizere iwacu, kandi murabizi abakurikiye abarabu kenshi iyo bari hanze baba bari more defensive kurusha kuba offensive, bagakoreza contre attaque, wakora ikosa ku bakinnyi bakomeye nk'abariya baraguhana. So turabizi neza ko tugiye gukina na ekipe ikomeye, ariko bakinnyi bacu ndabona bari determined cyane, bari determine ntacyo natwe nk'ubuyobozi bwa ekipe tutazakora ngo tubafashe kuba batsinda. Imboneraho no kuvuga by'ingendo z'iwabo ni uko turateganya kuri 26 kuba twahaguruka ino, tukazakina 29 mu rukerera kuri 30 dufata indege tugaruke. Iby'iwabo nabyo dufite ko tugomba kubyitegura, nta madetaye menshi twajyamo, ariko tubonera no gusaba abafana nk'uko yavugaga abantu biyandikisha baherekeze ekipe.